Imana irambwira ngo umva, abantu bagiye kugira kurwara imitwe. Iyo mitwe ntabwo izaba itewe n'iminanirwo bafite. Kirisito ashobora kuguha iby'isi, ariko bikarangirana n'uko wapfuye. Ariko Kirisito we, uyu munsi wa none iyo aguhaye ubugingo, bivuze ngo niyo upfuye mugira gute? Murajyana. Imana bagiye kujya baryama bamere nk'abasazi, ariko nta kindi kizakuraho ibyo bintu kereka nibongera kugira gute? Aya mafaranga barayafashe, bakoresha ibitagira umumaro. Imana iri kwibutsa Abanyarwanda, iri kubabwira ngo nimugaruke, mwaretse urukundo nk'urwa mbere. Aba wari uzi ubwenge, wakamenya icyo Uwiteka agushakaho. Yaba wari uzi ubwenge, wakamenya icyo Uwiteka ashaka ku buzima bwawe. Nzira banduye imitima yabo ntabwo bazigera bayicamo, ngo ahubwo izitwa iy'abacunguwe ngo n'amaraso y'igiciro. Mana nziza, Mana yacu, Mana rubasha, Mana yo kwizerwa no kwiringirwa, turagushimye Yesu, turaguhimbaje. Tugushimiye kuri ibuye rizima ryanzwe n'abubatsi, rirangije rikomeza imfuruka, ariko ku Mana riratoranywa, riba ibuye ry'igiciro kinini cyane. Uhimbazwe kuko ari wowe waturinze uhereye mu gitondo ukageza iyi saha. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Aya masaha, uyu munota, Uwiteka, turavuze ngo uri uwo gupfukamirwa kandi uri uwo kwiringirwa, kubera ko tugenzuye dusanga watanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Izina ryawe nirihimbazwe. Oh, turi aha hantu rero, nyemerera mbaraga z'Umwuka Wera zigwire muri twe, kandi uze udushyigikire muri uyu mwanya. Reka ibyo tugiye kuvuga ntaba ari twe, ahubwo icyubahiro cyawe kiganze mu mitima yacu. Mpamagaye imbaraga z'Umwuka Wera, nyemerera ube mu ruhande rwacu, nyemerera ukorane natwe mu gihe gisa nk'iki ngiki, kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Urakoze kuri Imana yumva gusenga. Mu gihe gisa nk'iki ngaho dushyigikire, nurangiza udukoze ikara ryaka ku munwa, ntaba ari twe nyir'ibihe, ahubwo uhimbazwe kuko uri uwo guhimbazwa none n'iteka ryose. Yesu, amen. Amen. Naryamye nijoro. Imana irambwira ngo umva, abantu bagiye kugira kurwara imitwe. Iyo mitwe ntabwo izaba itewe n'iminanirwo bafite, ahubwo abantu benshi binjiye muri crédit. Bamajije kwinjira muri crédit, hanyuma ibyo bashoyemo amafaranga bakuye muri crédit, ayo mafaranga arangije abageze mu ntoki, ariko ntago yigeze agira gute? Akora ibyo bashakaga kuyakoresha. Uyu munsi wa none rero abantu bagiye kwinjira mu ishuri rigoye. Nibamara kwinjira mu ishuri rigoye, ya mafaranga bafashe muri crédit, ndabwirwa ngo ndetse benshi bamajije kujya baryama bagaramye, imitwe bayishyize hejuru, bari kwibaza ngo mbese aya mafaranga tuzayishyura gute? Mboneraho no kwibutsa abantu bo hanze. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo ni ibi babonye, ariko bagiye no kongera kubona ibindi nibatihana. Imana itugirire neza, Imana itwiteho. Bivuze ngo rero Uwiteka arashaka kongera kugarura urukundo nk'urwa mbere. Bitise iminsi irabitondesha nibanga kubikora. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Imana rero irashaka ko abantu bagarura urukundo nk'urwa mbere. Kandi ni ukuri, reka mbabwire, abantu bafashe crédit benshi bamajije kuzifata, uyu munsi wa none Imana yambwiye ngo biri kubayobera, ndetse bagiye kujya baryama bamere nk'abasazi, ariko nta kindi kizakuraho ibyo bintu kereka nibongera kugira gute? Aya mafaranga barayafashe, bakoresha ibitagira umumaro. Abagabo barirara, bamajije kwirara bajya mu busambanyi kandi atari bwo Uwiteka yari yabatumye, ndetse uyu munsi wa none bashyira abagore babo mu kaga. Ariko Uwiteka yambwiye ngo nta kindi kizakuraho ibyo ngibyo, ni ukongera kugarukira Imana. Imana itugirire neza, Imana itwiteho. Ndabwira wowe uri kunyumva, nkubwira ngo nutagarura urukundo nk'urwa mbere, iminsi iraje, iminsi iraje, ije kubikwemeza. Ntabwo Imana izita ku cyo uri cyo. Imana itugirire neza. Iyo bivuze ngo waretse urukundo nk'urwa mbere, urashaka kugenda wiyoboye, kandi kera wayoborwaga n'Umwuka w'Imana. Bivuze ngo rero ntabwo Imana izihanganira yuko tugenda nk'uko ushaka. Mbese Uwiteka ari kukubaza ngo: mbese urukundo wari ufite mbere warushyize hehe? Mbese itabaza ryawe uko ryakaga niko rikimeze? Imana itugirire neza, Imana itwiteho. Bivuze ngo muri Matayo 25 umurongo wa 6, mu gicuku nijoro basinziriye habaho urusaku ngo: umukwe araje, ngo tube maso tumusanganire. Itabaza ryawe aho warisinziririje, papa, ntago mpazi. Itabaza ryawe, wa mugore uri guca inyuma y'umugabo, aho warisinziririje ntago mpazi. Itabaza ryawe, wa mukobwa we, aho warisinziririje, aho mu basore birirwa bakanda amabere nk'amapapayi, ntago mpazi. Ariko uru rukundo Uwiteka yaguhamagariye ntago azihanganira kurureka nubwo uri kurwirengagiza, kuko Imana yaturemeye imirimo myiza. Imana nitugirire neza, Imana nitwiteho, kandi Imana niturengere. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana iri kwibutsa Abanyarwanda, iri kubabwira ngo nimugaruke, mwaretse urukundo nk'urwa mbere. Ndetse n'umuntu ubibabwiye mushaka kumutera ibuye, ariko ntabwo bizakunda, nshuti yanjye. Hareruya! Ijambo riravuga ngo urufatiro rw'Imana ruracyahagaze, kandi rwanditsweho ngo: Uwiteka azabe. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana igarutse kuri terrain kukwibutsa urukundo nk'urwa mbere. Imana itugirire neza, Imana itwiteho, Imana iturengere. Mboneraho kubwira abantu yewe bitwa ngo barakijijwe, Imana ishimwe. Imana iri kukureba kuri terrain, yamara kukureba igasanga uko yaguhamagaye si kukiri. Imana ishimwe. Imana irashaka ko wongera ukagaruka. Hareruya! Birashoboka ko abantu mwicarana, cyangwa se abantu muri kumwe muri korari, abantu mugendana batabashije kumenya ko wagiye, ariko Uwiteka yarabimenye, ari kukubwira ngo garuka kandi ugarure urukundo nk'urwa mbere. Imana itugirire neza. Kandi ibyo nutabikora, ije gukuraho ibyishingikirizo byawe byose. Bivuze ngo amafaranga ntago yatuma uzimira ngo bikunde, kuko Uwiteka agarutse gushaka intama. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe. Yaba wari uzi ubwenge, wakamenya icyo Uwiteka agushakaho. Yaba wari uzi ubwenge, wakamenya icyo Uwiteka ashaka ku buzima bwawe. Nje kukubwira ngo Uwiteka ntashaka ubutunzi. Nje kukubwira ngo Uwiteka ntashaka yewe ko wiyobagiza mu nzira zawe, ahubwo arashaka uwo mutima wawe. Haleluya! Kandi numwemerera muragendana, kandi numwemerera arakorana nawe iby'ubutwari. Imana nitugirire neza, Imana nitwiteho. Imana irambwiye ngo igarutse kwibutsa Abanyarwanda. Imana irambwiye ngo kandi umweyo wayo uracyakomeje gukubura. Haleluya! Imana ishimwe. Bamaso mama, bamaso papa, bamaso mubyeyi, bamaso mukobwa, bamaso musore, uyu mweyo utagukubura kandi wari uzi ko uri mu mwanya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana igarutse kukwibutsa, Imana igarutse kukwibutsa. Navuze ngo: mbese itabaza ryawe ni rizima? Ngo nuko habaho urusaku. Aho wasinziririye ntago mpazi, ariko Uwiteka arahareba. Ariko aje kukwibutsa, arambwiye ngo wavuniyemo ibiti amatwi, amatwi wayavuniyemo ibiti, usigaye wumva iby'Imana bigusakuriza, kandi mbere wageraga mu rusengero ukuzura umunezero, ariko uyu munsi barakubwira iby'Imana ukavuga ko bigusakuriza. Ndakubaza ngo: mbese warwaye ryari? Uwiteka niko ari kukubaza. Mbese niba iby'Imana bitakigufasha, ibyo muri Kadarake bizagufasha? Imana nitugirire neza. Naho nugerayo SIDA irahari, ariko nagutangarizaga, haleluya, ngo garukira aho ngaho. Haya nini nizo igitereko kitabaza kitarakurwa hacyo. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, kandi Imana ishyirwe hejuru. Nje kukubwira ngo Imana ni umukozi w'umuhanga, nuyigarukirira kugirira ibambe n'imbabazi. Irambwiye ngo kandi ibi mwabonye, yewe byari utusigisigi, byari utuntu tw'amanegecumba. B'amaso mu ntamuyoboye, b'amaso, b'amaso, urebe ko igitereko kitabaza yewe kikiri ahacyo, ariko nubona kitakiri ahacyo ugishyira ahacyo, kuko nicyo Imana ishaka. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ngewe Mama Emerine ntago namenya aho wasinziriye, nimba ari mu busambanyi ntago mbisi, nimba ari mu burozi ntago mbizi, ntago ari mu bujura, nimba ari mu bujura nabyo ntago mbizi, ariko Data wa twese yarahabonye, ariko arashaka kugira ngo agarure icyari cyarazimiye. Imana itugirire neza, Imana itwiteho. Urushako washatse rwakura itabaza ryawe ku buzima bwawe, ndetse umugabo washatse yashaka gukura itabaza ryawe yewe ku buzima bwawe, ariko ibyo ntibikubuze kongera gucana. Imana ishimwe, irinde guhunikira. Wajya gusenga mu gicuku cya nijoro, ntabwo ugisenga uko bikwiriye. Imana irashaka kukanguka kandi ukagarura urukundo nk'urwa mbere. Imana nitugirire neza kandi Imana itwiteho. Imana yambwiye ngo amakereda agiye kuba menshi, kandi ni ukuri. Reka mbabwire, nimutaba amaso, bivuze ngo Uwiteka ateje umuyaga mu byanyu, ibyishingikirizo byanyu Uwiteka bihinduye ubusa. Imana nitugirire neza. Nimugaruke, nimugaruke, nimugaruke Uwiteka atarakuraho ibyanyu, kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Reka dusome amagambo y'Imana aboneka muri Yesaya 35, umurongo ni uwa mbere, umurongo ni uwa 8. Haravuze ngo: "Kandi hazabaho inzira nyabagendwa, iyo nzira izitwa iyo kwera n'iyo gukiranuka, ngo abanduye imitima ntibazayicamo, ngo ahubwo izaba iya ba bandi, abagenzi n'aho baba ari abaswa ntibazayiyoba. Nta ntare izahaba, inyamaswa yose y'inkazi ntizayigeramo, ntizaba inyamaswa yose y'inkazi ntabwo izayigeramo, ngo kandi ntizaba yibonekamo, nta nubwo izayibonekamo, ngo ahubwo izaba iy'abacunguwe, nibo bazayinyuramo, abacunguwe n'Uwiteka." Niko Imana ivuze. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Ngo kandi iyo nzira izaba iyo kwera, haleluya, ngo niyo gukiranuka, ngo umugenzi naho yaba ari umuswa, ngo iyo nzira ntazayiyoba. Genzura niba iyo nzira ukiyirimo, genzura niba iyo nzira utarayiyobye, ariko niba warayiyobye wongere ugarure urukundo nk'urwa mbere, kubera ko Uwiteka nicyo agushakaho. Imana itugirire neza, Imana itwiteho. Nshuti yanjye, nje kukubwira ngo Imana iradukunda, kandi Imana rata irashaka kugira ngo wongere wezwe ku gato no ku kanini. Iri kukubaza ngo: "Mbese wasinziriye hehe?" Imana ishimwe. Mwibutse ko aba bakobwa batanu b'abapfapfa ngo barikabakabye, ngo basanga nta tabaza bagifite. Imana ihimbazwe. Tugiye gutungurwa, ba bandi b'imbere, niko Uwiteka avuganye nanjye, twabonaga mu b'imbere bikabakabya amatabaza bakayabura. Tugiye gutungurwa. Twababariraga mu b'imbere, tubona badiyakona, tubona bahanura, bikaba byahirima, ariko dusange nta tabaza bafite. Imana itugirire neza. Ariko Imana iri kukwibutsa, iri kukubwira ngo garukira aho ngaho. Waba waratannye ushaka ubutunzi, waba waratannye yewe mu by'isi bikagushuka, ariko Imana ivuze ngo iki? Iravuze ngo garukira aho, igitereko kitabaza kitarakurwa hacyo. Imana nitugirire neza. Ngo kandi iyo nzira izaba iyo kwera, haya nini nizo, ngo ndetse n'iyo gukiranuka. Imana ishimwe. Ngo kandi rata ngo iyo nzira banduye imitima yabo ntabwo bazigera bayicamo, ngo ahubwo izitwa iy'abacunguwe ngo n'amaraso y'igiciro. Ese waracunguwe mama? Ese waracunguwe papa? Ibyo uvuga bikurimo neza? Imana nitugirire neza. Ntabwo ubwami. ubwami ari ubw'amagambo. Ubwami bw'Imana buratwaranirwa, kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire wezwe ku gato no ku kanini. Mboneraho no kubwira abantu bari mu gihugu cyo hanze. Imana irambwiye ngo iraje, haleluya! Irambwiye ngo ije guhana inkozi z'ibibi zabigize akamenyero. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Irambwiye ngo nimugarukire aho ngaho, igitereko kitabaza kitarakurwa hacyo. Irambwiye ngo ibyo mubonye ni bikeya, hagiye kuza n'ibindi byinshi. Icy'ingenzi Imana ishaka, irashaka yuko mwihana. Irambwiye ngo kandi nimwihane uburakari bwayo butarabageraho, ngo bwarabagezeho ntimwumva, ngo kandi rata yagiye ituma intumwa ariko ntimwabasha kumva. Ariko ivuganye nanjye ngo igeze kuri terrain, haleluya! Kandi irambwiye ngo mvuge ngo umugeni rata aratashye, haleluya! Imana ishimwe. Mbese ntiwaba uri mu bageni? Imana ishimwe. Erega uyu munsi naho utaryama ngo upfe, wahura n'impanuka mu nzira. Ni mwezwe ku gato no ku kanini. Imana ni urukundo. Reba aho wasinziririye, yaba ari mu mafaranga, yaba ari mu kazi. Abantu bajya basinzira bakirara. Reba aho wasinziriye, haba mu busambanyi ndetse no mu bujura. Reba aho wasinzirire, dusenge. Mana, mu izina rya Yesu, uri umunyembaraga, urashoboye, urakomeye, witwa Ndiho. Gera ku muntu wese uguteze amatwi. Nyemerera Mwami, ubahe guhinda umushyitsi kubw'ijambo ryawe ryiza. Utubwiye ko iyo nzira izaba iyo kwera. Reka abantu bahinduke rwose, kandi bahinduke bafite umutima mushya. Urakoze kugeze kuri terrain, kandi buri muntu wese uje kumugeraho akabona kugira neza kwawe. Ngaho ntunyemerere rero, uyu mweyo wawe umbwiye ko ukomeje gukubura. Ngaho ntunyemerere rero, buri wese ahinduke acyumvira ijambo, kandi ahindurwe n'umuburo wawe. Ubwo uje guhemba no guhana, inkoni yawe ukaba umbwiye ko igeze ku irembo, unyemerere Uwiteka, uwumvira ijambo ahinduke rwose, kandi ahinduke afite umutima mushya, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uvuganye nanjye ko impfu zibaye nyinshi, ariko nyemerera buri muntu wese yihane, kandi Uwiteka, buri wese uko yahamagawe mu rwe ruhande, wongere umushobozi, umwambike imbaraga mu gihe gisa nk'iki ngiki, kuko uri Imana yumva gusenga. Urakoze kuri Uwiteka, none n'iteka ryose. Yesu, amen. Wagukeneye kubona kuri iyo nimero? 0737483429. Imana iguhe umugisha.